ashimwe y'umusaraba cyari ku ijambo ryo gutegeka ryo kuyobora. Tugeze mu bice bine mu itangiriro umurongo waho wa gatandatu haravuga ngo Uwiteka abaza Kayini ati iki kikurakaje kandi iki kitumye ugaragaza umubabaro nukora ibyiza ntuzemerwa ariko nutabikora ibyaha byitugatugiye ku rugi rwawe ari ukwiriye kubitegeka. Ndacyari kuri rya jambo rivuga gutegeka, ndashaka kubwira kuri uwo muyobozi. Uyu ni Kayini rero. Kayini ni umuhungu wa Adamu na Eva, hanyuma uyabonye murumuna we atamba igitambo Imana iracyemera, kuko Abeli yari yarahisemo amuhitamo mu gukiranuka. Kayini wahitamo gukora ibyaha, kwitegeka akora ibyaha. Hanyuma Imana imubwira ikintu gikomeye ishaka ko wumva. Yaramubwiye ngo Kayini we wabajwe n'iki, n'iki kurakaje, nukora ibyiza ntuzemerwa. Amubwirije amugira ngo wumve ngo ibyaha byituga tugiye ku rugi rwawe ukwiye kubitegeka ubwo urugi n'umutima. Ubu abantu imbere yabo hari ibyaha biri ku muryango bibasunika rwose, biri ku hafi. Nabonye ibyaha biba biri hafi y'umuntu. Noneho rero ikintu igikomeye si uko bihari, Imana iramubwiye ngo ukwiye kubitegeka. Reka ngusabe, imbere yawe n'ibihe byaha uri kumva bikuza, kandi usanga abantu batekereza kubaza gukora icyaha ku munsi, usanga bafite imibare yuko aza gukora icyaha, uko aza kubeshya, uko aza kubyitwaramo. Abantu babyuka bibaza uko baza gukora icyaha, kuko byo bituma tukira ku rugi. Ariko biravuga ngo ukwiye kubitegeka. Shikamirisha imbaraga z'ibitagaragara, wirize gukomera ku ntego y'agakiza, ngo bitume nagura n'ibyishimo mishiwe bitazashira, ibyo nzara ganwa n'abera. Wari uzi kuri umutegetsi. Gutegeka rero utandukanye n'ikintu gikomeye. Gutegeka tamishyikira niba mukuvuga ngo ufite ububasha, uri umutegetsi w'icyaha. Uri umutegetsi w'icyaha ushobora kugira icyaha ngo ya, ukabwira gukiranuka ngo yego. Urarubitre. Imana yagushyize imbere ibyo bintu byose unyuramo, ariko uri umutegetsi. Amagambo uvuga, uri umutegetsi w'ibyo uvuga, uri umutegetsi w'ibyo ureba, uri umutegetsi w'ibyo wumva, uri umutegetsi w'ibyo utekereza, umutegetsi w'ibyo ukora, umutegetsi w'ibyo utanga. Ndashaka kugira uwumve ukuntu utegeka, wumve ukuntu ukomeye, nurangiza na Satani uramutegeka. N'ubushukanyi urabutegeka, n'ibibi urabibwira ngo ya, uri umutegetsi, urasabwa kubitegeka, uri umutegetsi. Tegeka rero, kandi biravuga ngo nukora ibyiza uzemerwa, ariko nukora ibibi ibyaha biri ku rugi rwawe ariko ukwiye kubitegeka. Reka n'umubwire ngo uri umutegetsi, hera kano kanya ujye ubwira icyaha ngo ndi umutegetsi, ubwire inzoga ngo ndi umutegetsi, ubwire ubusambwe n'amarari ngo ndi umutegetsi. Ugende wumvira umutegetsi, ugende utegeka. Murimbyi yaravuze ngo byose biranesheka, waturi utegeke, uyobore, uyobore intambwe zawe, uyobore amaso yawe, uyobore umutima wawe, uyobore amagambo yawe. Satani aho gutegeka, Imana yakuremye ngo utegeke. Utegeke birashoboka, ariko mu byo utegeka icya mbere cyo gutegeka ni ibyaha. Kubitegeka kubwira ngo ntumunyobora, tuyoborwe n'ibyaha, tuyoborwe n'umujinya, tuyoborwe n'irari, tutegekwe n'irari, tutegekwe na kamere. Uri umutegetsi, uri umunyacyubahiro, uri umuyobozi. Ubwire icyaha ngo no, n'abanyabyaha babwire ngo ya, kandi ubikomereho nk'umutegetsi, ku buryo umuntu nakubona abona uri umutegetsi, abona uri umukobwa witegeka, abona uri umugore utegeka umubiri wawe, abona uri umugabo witegeka. Mbese genda witwa umutegetsi. Satani ababizi avuge ngo uriya ni umutegetsi, harase ntakandagira. Uzi rero ukuntu umutegetsi ukomeye abona umutinyi. Kandi iyo umaze kwemera gutegeka icyaha,
imana guhe imbaraga zo kukurinda hari amareka b'imana umwanditsi wa heroya wahebara yavuze yaravuze ngo nabantu ngimana yashyiriho kurinda bazarwa gakiza hari amamarayika barinda bategetsi bategeka icyaha hari n'abadayimoni bakorana n'abanyabyaha wowe rero uri umutegetsi hari ingabo zo mu ijuru zikurinda kugira ngo udasitara imana iguha umugisha uherekano kanya ibyaha wari warashyize ku murongo bitegeka ibiraneshaka mu izina rya Yesu amen. Akanwa kanje kavuga iby'ubwenge.